ya mihugo na Rwanda amateka yabaye yashenguye imitima yabawi nunabu usikanye tuje kuguza tugira duti never never again turibuka genocide yakuri wabatutsi yadutwaye abacu ikabajyana tukibakeneye none twabaye impfubyi incike n'abapfakazi abandi turamukara dutera intambwe yo kwiyubaka idasubira inyuma urumuri rw'icyizere rurahari twere guheranwa n'agahinda ihorere oya wihugura Rwanda amateka yabaye yashenguye imitima yabawi nunabu usikarinye tuje kuguza tugira duti never never again ibihe nk'ibi binyibutsa abanjye basize genocide yakuriwe abatutsi ishusho nyinshi zingaruka mu mutwe amajwi y'urusoba kanziba amatwi amarira kambunga mu maso nkiheba nkigunga nkahungabana umurashenye uri wenyine ntiwarokokeye kwicwa n'agahinda Imana rurema iri kumwe nawe ije guhindura amateka yawe umura birashavuza cyane iyo nibutse mwe mwapfuye mwishurwa gashinyaguro mfurazi wacu mu murenge wa Cyato ntitwakwibagirwa batwikiwe Rwaramba batwitse Mukandori Mukamusoni wari inshuti y'abana Saverina Higiro Karekezi Dativa Ngerageza Bihoyiki Yoramu ndetse n'abaranyeretse ntitwakwibagirwa ababyeyi ndetse n'abana batwikiwe mu nzu barashira ntihasigara n'uko bari inkuru turibuka Rukara washinyaguriwe cyane yakuwe amenyo aratemagurwa bimuviramo ubumuga aribwo bwaje kumuhitana turibuka kandi Mukamusoni watemaguwe niyapfa maze umugabo waramuhorahoza abari umwimariramo umwuka ntitwakwibagirwa biciwe Murambi Nzaramba Kamari Mukarutabana na usenga Imana itwibagirwa ihorere oya wihugura Rwanda amateka yabaye yashenguye imitima yabawi nunabu usikarinye tuje kuguza tugira duti never never again ayi mana nzima wabumbuye umunwa kuba bataratanga amakuru akambwira aho yaba yarajugunye abanjye niyo yaba yarabajugunye mu mugezi cyangwa ko yabatwitse hagasigara ivu byamfasha nkabashyingura mu cyubahiro bakwiye nkakira ibikomere nkiyubaka nkibuka abacu bari batuye muri Gasovu mu murenge wa Rangira bishurwa gashinyaguro sinakwibagirwa Mudangari wari umucuruzi n'abana be babiri bari abanyeshuri b'abahanga Jeremia Ngerageza na Mukantagara ntitwakwibagirwa biciwe banda ya Rangiro bishwe gashinyaguro ntitwakwibagirwa abana ba pasiteri Ngwije bari abarimu turibuka biciwe ku mugezi wa Karundura bicishijwe amahiri n'amabuye batabwa muri Karundura turibuka Munyendamutsa wari umuganga Kamari Karekezi tuyizera usenga Imana
mwese turabibuka. Ntitwakwibagirwa biciwe ku mugezi Nyirakesha wo mu murenge wa Rangiro, ariho hiciwe Saverine. Jenoside ntabwo ari intambara yabaye, nta nubwo ari isubiranamo ry'amoko ryabaye. Niyo mpamvu twitandukanyije n'abapfobya Jenoside bakayiha inyito igoramye, bagamije gusenya ibyiza twagezeho. Reka ntibyashoboka, Abanyarwanda twambaye umwenda mushya w'Ubunyarwanda. Nubwo bitoroshye ariko birashoboka, kuko aho twavuye niho habi. Mana y'i Rwanda, tugutuye u Rwanda n'Abanyarwanda ndetse n'abacu bazize uko baremwe. Ubatuze iteka mu bwami bwawe, twize ko hari igihe tuzongera tukababona, tukababona na ya seko nziza twagiraga turi kumwe, ndetse tuganira duseka imbona nkubone. Ihorere, oya wihugura Rwanda, amateka yabaye yashenguye imitima yabawi. None ubu usigaranye tuje kuguhoza, tugira tuti never never again.